Mwiriho bakundwa nshuti na bene data muteraniye hano aha muri Asur muri Argentina. No mugisha ndetse n'ihirwe rikomeye cyane kuri jye kuba ndi kumwe namwe kugira ngo nsangire hamwe namwe muri uyu mwanya. Tusangire hamwe uyu mwanya w'ubusabane buvuga ku ijambo ry'Imana ndetse na gahunda yayo ijyanye n'iki gihe cy'iherezo. Kandi tugiye kumva iri somo ariryo ubwiru bwa Jambo wahoranye n'Imana kandi akaba ariwe Mana. Ariyo mpamvu reka dusome mu rwandiko rw'ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere. Mbere na mbere hariho Jambo, Jambo yahoranye n'Imana kandi Jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, nuvuga ngo uwo ni Yohana Umubatiza. Uwo yazanywe no guhamya iby’umucyo ngo atume bose bizera. Icyakora si we mucyo ahubwo niwe wahamije ibyawo. Uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mube ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se yuzuye ubuntu n'ukuri. Icyampa Imana igaha umugisha ijambo rya mu bugingo bwacu inatwemerere dusobanukirwe. Nimwicare nyamuneka. Ubu bwiru burebana na Jambo wahoranye n'Imana kandi akaba ari nawe Mana. Uyu yari Imana kandi azakomeza no kuba Imana. Ibi nibyo tugiye kuba turimo tuvugaho. Ubwiru bwa Jambo wahoranye n'Imana kandi akaba ari nawe Mana. Ubu ni bwo bwiru rero bukomeye cyane muri Bibiliya yose. Ndetse igihe mu myaka 2000 itambutse yambaye umubiri, twamumenye yitwa izina Yesu. Rero ubwo nibwo bwabaye ubwiru burebana no kuza kwa mbere kwa Kristo. Yabaye kuza kwa Jambo, wa wundi witwa yanshinga y'Imana. Yari Imana kandi azakomeza kuba ari nawe Mana. Rero Paulo atubwira ibyanditse muri Timoteyo wa mbere igice cya gatatu umurongo wa 15. Nta gushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane. Nta gushidikanya ubwiru bw'umana burakomeye cyane. Imana kwerekanwa ifite umubiri. Imana Jambo yagaragajwe yambaye umubiri wa kimuntu, tumumenya yitwa Yesu. Niwe washoje umurimo w'ubucunguzi ku musaraba wa Karuvari. Rero mwumvise cyatumye Jambo yambara umubiri agahinduka umuntu. Rero
mwumvise icyatumye Imana yambara umubiri wa kimuntu mu myaka 2000 itambutse mu mubiri wa kimuntu witwa Yesu. Uyu nguyu ni wari umubiri wakoraga umwuga w'ubwubatsi, umusore uciye bugufi ukora umwuga w'ububaji w'i Nazareti yavukiye i Betelehemu Yudaya. Kubera ko Mariya yakomokaga mu mwami Dawidi ndetse na Yosefu nawe nuko bombi bari abakomoka mu muryango wa Dawidi. Nuko muri rya barura rero umwami yari yategetse ko ryakorwa, bose bagombaga gusubira mu mujyi cyangwa se mu gace ahakomokaga amasekuruzo yabo. Nuko rero Yosefu na Mariya byabasabye gusubira i Betelehemu Yudaya kubera yuko abasekuruza babo nuvuga ngo Dawidi ndetse na Yesayi bose bakomokagaho. Rero murimo murumva uburyo Yosefu ndetse na Mariya bose bakomoka mu nzu mu rugo mu muryango wa Dawidi. Rero bakomoka muri uwo muryango wa Dawidi, umuryango wa cyami. Ndetse niyo mpamvu byabasabye gusubira i Betelehemu Yudaya, kuko byose rero biberaho kuzana ibyiza. Kubera ko meze yagombaga kuvukira i Betelehemu Yudaya, hashyika umwanya wo kuvuka, nuko ahera ko avukira he? I Betelehemu Yudaya. Rero aya masezerano yose nk'uko yari yaragenwe mu kuza kwa mbere kwa Mesiya, yose yasohorejwe muri Yesu w'i Nazareti. Niyo mpamvu rero ariwe wagaragajwe nka Mesiya w'ukuri wagombaga kuza muri kirya gihe, azanywe no kugira ngo asohoze igikorwa cy'ubucunguzi cyo ku musaraba i Karuvari. None se byashobokaga bite ko umuntu aho muri we hasohoreyemo buno buhanuzi bwose ariko abaheburayo bakamwanga, byashobokaga bite? Nanone kandi ubuhanuzi bwavugaga yuko abubatsi, nuvuga ngo abo bubatsi ni umutambyi mukuru ndetse n'abandi bayobozi b'amadini yose bari bahagarariye akanama gakuru k'idini ry'abaheburayo, inama nkuru y'abatambyi, abo bose nibo bari abubatsi mu buryo bwo mu mwuka hagati mu ishyanga ry'abaheburayo. Abo bose rero nibo bari bafite inshingano z'uwo murimo. Mutega amatwi, nibo bitwa abubatsi. Abo nibo banze Mesiya, abo nibo banze rya buye ry'ingirakamaro cyane, ibuye rikomeza imfuruka. Banga ibuye, iryo ni rya buye abubatsi banze. Iryo buye rihinduka ikomeza imfuruka. Murumva ko ryari ibuye nyamukuru, ibuye ry'ifatizo ry'ingirakamaro mu baheburayo. Muzu wari wese uwo ni Mesiya. Bahera ko iryo buye bararyanga, bamwanga mu kuza kwe kwa mbere. Nuko rero abo bubatsi dushingiye ku buhanuzi bwari bwaratanzwe bagombaga kuba aribo bazanga bakanga iryo buye. Nuvuga ngo nta buryo na bumwe bashoboraga kurokoka kwanga iryo buye abayobozi b'amadini, kugeza n'ubwo ubuhanuzi bwavugaga ko aribo bizasohoreraho. Nuvuga ngo na Bibiliya ubwayo yarabivugaga ko aribo bizasohoreraho. Rero iyo ikintu kigomba kubaho kandi kikaba cyarahanuwe koko ko bazanga ikintu Imana izatuma, rero abayobozi b'abantu runaka cyangwa se abayobozi b'igihugu runaka bikaba byarahanuwe ko bazanga umugisha w'Imana, abo nibo bazaba ari abayobozi b'impumyi. Abayobozi b'impumyi batazasobanukirwa bakanga uwo mugisha. Nuvuga ngo abo ngabo hanyuma ntibahinduka abayobozi bafite guhishurirwa gusesuye n'ubumenyi busesuye, ahubwo bo hanyuma bahera ko bagahinduka abayobozi bazaba bafunze bakennye badafite namba guhishurirwa kw'Imana. Nuvuga ngo icyo bazaba bafite gusa n'ubumenyi bw'umutwe, ariko ubumenyi bwa kimuntu bushingiye ku ijambo ry'Imana, ariko guhishurirwa kw'Imana ko ntako baba bafite. Mu yandi magambo rero abari impumyi hatitawe ngo ese bafite ubumenyi ubwenge buri ku rwego rungana iki cyangwa se bahetse za impamyabumenyi z'ikirenga zingana zite, ntacyo bivuze baba ari impumyi. Mwitegereze mu gihe cya Yesu, umutambyi mukuru
ntago yigeze yizera ko Yesu yari Mesiya, ahubwo yaramwanze. Avuga yuko yigereranyije igihe umutambyi mukuru yamubwiye ati, niba uri Kristo twerurire bitubwire, ureke kuturushya kutugora. None se niki cyatumaga ashaka ko Yesu abimubwira kugira ngo ahere ko amucire witeka? Ariko Yesu aravuga ati, narabibabwiye kuva mbere ariko ntimwizera. Ati, nibwo muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'Imana mu ijuru. Nuko amaze kumubwira ibyo byose, umutambyi mukuru aho kuvuga ati, yo by'ukuri uyu ni umwana w'Imana, aho bwarangije aravuga ati, urigereranyije. Ati, urigereranyije, ibyo uvuze ni ukwigeranya. Ahera ko ashishimura imyenda ye, kandi by'ukuri ntabwo yagombaga guca imyenda ye. Aho naho yari yishe ijambo ry'Imana, ndetse bari bishe n'ijambo ry'Imana mbere mu kwanga Mesiya. Nuko rero murimo muriyumvira uburyo uyu umuntu wari umunyabwenge w'umuhanga, akaba ari nawe witwa ko ari umutambyi mukuru w'abandi wingingira abandi, ariko akaba impumyi agahuma ntabone kuza kwa mbere kwa Kristo. Yari umutambyi mukuru wingingira abandi mu idini ry'Abaheburayo. Uwo niwe wari ufite isezerano ryo kuza kwa mbere kwa Kristo. Rero ku munsi w'imperuka, mu kuza kwa kabiri kwa Kristo, itorero ry'umwami Yesu Kristo ni naryo rifite isezerano ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Kandi ishyanga ry'Abaheburayo bazabona kuza kwa kabiri kwa Kristo, kandi babibonere hagati mu itorero ry'abanyamahanga. Ariko ba bayobozi bakomeye bo mu bakristo bo hari ubwo bazigera bamenya muri kino gihe cyerezo ugusozwa kw'iryo sezerano, cyangwa nabo bazahinduka nka ba bayobozi b'amadini b'idini rikomeye ry'Abaheburayo, ndetse babarirwagamo na wa mutambyi mukuru wa kirya gihe. Ariwe na bose bari impumyi, ntibabonye kuza kwa mbere ka Kristo. Abo nabo ntibazamera nka ba bandi. Rero turiho mu gihe cy'iherezo, tugeze mu gihugu ubwo nk'uko byabaye mu myaka 2000 yatambutse, Jambo Wahoranye n'Imana kandi akaba yari Imana yahindutse umuntu, atura hagati mu Baheburayo, ndetse atura hagati muri bo mu mubiri w'umuntu witwa Yesu. Yari umusore uciye bugufi ukora umwuga w'ububaji, umubaji, umwubatsi uciye bugufi w'i Nazareti, ariko ntibigeze babimenya. Rero natwe dufite isezerano kuri uyu munsi wa nyuma rirebana no kuza kwa Jambo bundi bushya, ibyahishuwe igice cya 19. Aho niho dusoma isezerano rirebana no kuza kwa Jambo wa wundi witwa yanshinga y'Imana aje kuri uyu munsi wanyu. Ibyo ni ingenzi cyane kubera yuko kuri uyu munsi wa nyuma nibwo ibiremwa abantu bazaba bageze mu gihe kimeze kimwe neza na cya gihe cy'uko byagenze mu kuza kwa mbere kwa Kristo. Ibyahishuwe 19 umurongo wa 11 ugakomeza aravuga ati, mbona ijuru rikinguye, ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nayo, yitwa kwizerwa kandi ukuri, ni uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Amaso ye n'ibirimo iby'umuriro, no ku mutwe we afite ibisingo byinshi, kandi afite izina ryanditswe ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. Yambaye umwenda winitswe mu maraso kandi yitwa Jambo ry'Imana, yitwa yanshinga y'Imana. Rero iri ni isezerano ryo kuza k'umwami aje muri kino gihe cyerezo. Iri ni isezerano ryo kuza k'uyu witwa yanshinga y'Imana, wahoranye n'Imana kandi akaba ari nawe Mana. Iri ni isezerano ryo kuza kwa marayika w'isezerano, marayika w'Uwiteka, ariko aje kuri uyu munsi wa nyuma. Noneho nimutega amatwi mwiyumvire ibivugwa na Revera William Branham, abitubwira aho byanditse ku rupapuro rw'166 mu gitabo cy'imirongo. Aravuga ibirebana n'uyu muntu uje ahetswe n'ifarashi yera ku munsi wa nyuma uzaba ahagaze ari ku isi. Urupapuro rw'166 murongo wa 14:85 aragira ati, rero ubu jyewe ndimo ndasaza cyane, none naribajije nti, ese nzabona ubundi bubyutse, nzagira ikindi gihe koko? Ariko mwibuke ko iburengerazuba azaturuka umuntu uzaza agendera ku ifarashi. Aho ni he iburengerazuba? Kandi iburengerazuba ni ku mugabane w'Abanyamerika, kandi
Ubu ngubu igice cy'iburengerazuba hasohora igihembwe cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga. Imana yigaragarije mu ntego zo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Aho byasohoreye ni mu gice cy'amajyaruguru y'iburengerazuba, ni ukuvuga ngo muri Amerika amajyaruguru. Naho ubu ngubu hasigaye gusa na Amerika yo hagati, Amerika amajyepfo ndetse n'ibirwa bya Karayibe. Aho niho hagenewe kubera ukuza k'uyu muntu ujetswe n'ifarashi yera. Aho ni mu kwigaragaza kwa nyuma kwa Yesu Kristo ari imbere mu itorero rye. Iburengerazuba hazaturuka umuntu uzaza agendera ku ifarashi yera. Tuzongera tunyure muri iyi nzira bundi bushya tugendera ku ifarashi. Ibyo ni ukuri ukuntu twiteguye. Ntimwumva se? Iryo ni isezerano. Rero niba ari isezerano rigomba kuba riri muri Bibiliya, kandi ni isezerano ryumvikana mu byashuwe igice cya 19. Umuntu ujetswe n'ifarashi yera kandi uyu nguyu aje mu kanwa ke havamo inkota ityaye, kandi uyu nguyu aje kuri uyu munsi wa nyuma. Rero kunukuza kwa jambo ya nshinga y'Imana nkuko bigaragara mu byashuwe 19. Uku ni ukuza k'umuntu uje agendera ku ifarashi yera aturutse he? Iburengerazuba. Iburengerazuba. Iburengerazuba ni ku mugabane w'Abanyamerika. Ariko noneho mu gice cyo hagati, Amerika yo hagati, Amerika amajyepfo ndetse na Karayibe. Aho niho hatigeze hasohorerwa na gato ibisekuru by'itorero. Aho rero niho uyu muntu ugendera ku ifarashi yera azigaragariza. Aha niho uyu muntu witwa yanshinga y'Imana jambo azigaragariza kuri uyu munsi wanyu. None se kubera iki bizabera iburengerazuba? Ni ukubera yuko Kristo arimo arubaka urusengero rwo mu mwuka ari ryo torero rye. Rero muri rwa rusengero rufatika rusanzwe rwubatswe na Salomo ndetse na yangando yabanje kubakwa na Mose, igice cyari cy'ingirakamaro cyane cyari giherereye mu burengerazuba bw'urwo rusengero. Aho hari ahera cyane. Rero igihe Mose iyo ngando kimwe na none nk'uko byagenze muri cya gihe cy'imbere yaho cyagiye Salomo nawe urusengero yarweguriraga Imana, icyo gihe muri uwo mwanya Imana ubwayo mu bwiza bwayo mu kugaragara kwayo yaraje yimukira muri urwo rusengero ijya hera cyane hagati hejuru y'isanduku y'isezerano, hejuru y'intebe y'ihongerero hagati y'abakerubi babiri. Aho ngaho niho hari intebe y'ubwami y'Imana, aho niho hari isanduku y'isezerano ku mupfundikizo intebe y'ihongerero, aho niho hari kugaragara kw'Imana. Kandi aho ngaho niho Imana yavugishirizaga umuhanuzi Mose maze ikamubwira ibintu byose Imana yifuzaga ko Mose abwira ishyanga rya abwira ririya shyanga. Rero icyo ni igice cy'ingirakamaro cyane mu rusengero. Aho niho habaga yanshinga y'Imana, wa wundi wahoranye n'Imana kandi akaba yari Imana, niwe wanigaragarizaga mu nkingi y'umuriro. Rero no mu rusengero rwo mu mwuka rwa Kristo Imana yakomeje kubaka urwo rusengero. Kristo mu mwuka, Kristo yakomeje kubaka urwo rusengero ahereye mu burasirazuba bwo hagati muri Isirayeli, agenda yubaka urusengero rwe. Rero aho ngaho turahabona igice cyahera, ni ukuvuga ngo icyo gihe nicyo guhera mu gihe cy'abigishwa kugeza none. Aho niho hagiye hubakishwa amabuye mazima ibiremwa abantu. Abo ni abagiye bizera Kristo nk'umucunguzi wabo, ibyaha byabo maze bikerezwa mu maraso ya Kristo kandi bakakira umwuka we wera. Ndetse abo ngabo bavukiye imbere mu nzu y'Imana, bavukiye mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. Rero itorero ry'umwami Yesu Kristo ni urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo, urusengero Kristo arimo yubaka. Rero twagize ibihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga. Ibyo bihembwe birindwi bigenewe ahera h'urusengero rwo mu mwuka. Ariko uyu munsi wa none Kristo arimo aragendagendera muri Amerika Latina na Karayibe, ahamagara akusanyiriza hamwe intore ze zose, kandi arimo abubakisha ahera h'urusengero rwe rwo mu mwuka. Kandi aho ngaho niho nshinga y'Imana, ya nshinga y'Imana jambo, uwo nguwo jambo, aho niho harimo asohoreza uwo murimo.
kandi aho niho uyu muntu uje ahetswe n'ifarashi rigaragara mu byahesho 19 aho niho azaba arimo yigaragariza kuri uyu munsi wa nyuma. Reka dusome ibyavuzwe n'integuze kuza kwa kabiri kwa Kristo arimo avuga ariko kubirebana avuga n'iyi farashi yera kandi akavuga n'uhetswe nayo. Urupapuro rwa 256 mu gitabo cy'imenyetso birindwi hagira ati ariko umwami wacu ubwo azagaragara ari mu isi azaba arimo agendera ku ifarashi yera nk'urubura kandi uwo nguwo azaba aremanweri mu mwuzuro. Ijambo ry'Imana ryamaze guhinduka ryambaye umubiri mu muntu umugabo. Rero azaba ari ijambo uyu yashinga y'Imana azabaje yambaye umubiri wa kimuntu kuri uyu munsi imeruka kandi uwo nguwo azaba ari ukuza k'umuntu wetswe n'ifarashi rigaragara mu byahishuwe igice cya 19 kandi bityo azahera ko atuzanira imigisha yose y'Imana. Niyo mpamvu rero itorero ryisanze muri kino gihe cy'igisekuru kiwe rikomeza imfuruka igisekuru cya zahabu igisekuru cy'aherahera cyane h'urusengero rw'umwuka rwa Kristo. Itorero ryisanze mu gihembwe kijyanye kigenewe iburengerazuba. Itorero ryisanze mu gihembwe kijyanye kigenewe na Amerika Latina na Karayibe. Ni nka kwa kundi itorero mu gutangira kwaryo ryari riri mu gihembwe cyari kijyanye na hariya mu gihugu cya Israel. Nyuma yaho itorero riri mu karigira mu gihembwe cyari kigenewe muri Aziya hagati. Nyuma itorero rirakomeza mu bihembwe bitanu byarangiriye mu Burayi. Nuko itorero rirakomeza rigeramo no mu gihembwe cya karindwi muri Amerika Majyaruguru. None uyu munsi wa none itorero ryimukiye mu gihembwe cy'igisekuru cyo rikomeza imfuruka muri Amerika Latina na Karayibe. Rero iyo ni gahunda Kristo arimo asohoza ubwo arimo agenda yubaka urusengero rwe rwo mu mwuka. Urwo ni urusengero rwubatswe n'ibiremwa abantu abizera Kristo. Abo ni babandi yejeje ibyaha byabo akoresheje amaraso ya Kristo kandi bakakira umwuka wera. Abo rero bavukiye mu nzu y'Imana bavukiye imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. Aho ni mu rusengero rwe rwo mu mwuka. Rero tubashije kumva uburyo Kristo arimo ararema arimo arubaka inzu ariko kugira ngo hanyuma Imana izayituremo mu mwuzuro. Urwo ni urusengero rw'Imana kandi iyo nzu ubwayo ni inzu ya Dawidi. No kubera ko Imana izagaragariza Dawidi urubyaro rumukomokaho. Rero abo ngabo ni umubiri w'ibanga ugizwe n'abizera Kristo kandi bavuka banyuze muri Kristo mu buryo bw'umubiri n'abakomoka muri Dawidi. Kandi muri uwo murongo aho ngabo muri ayo masekuruza ariwe muhungu wa Dawidi Yesu Kristo. Aho niho haturuka abami n'abatambyi bazimana ingoma na Kristo mu ngoma y'imyaka 1000 no mu iteka n'iteka ryose. Rero umuhungu wa Dawidi Salomo mu buryo bw'umubiri niwe wari uhagarariye Yesu Kristo. Rero binyuze muri Yesu Kristo nibwo hagiye kuvuka abami n'abatambyi bazimana ingoma na Kristo mu ngoma y'imyaka 1000 nyuma bagakomeza no n'iteka n'iteka ryose. Kandi Kristo ni umuragwa nk'umuhungu wa Dawidi niwe uragwa intebe ya cyami ya Dawidi. Mareka Gabriel igihe yiyerekaga umwari Mariya yaramubwiye ati azabyara umwana Mariya amwite azitwa umwana w'isumba byose kandi Imana izamuha intebe bwami ya Dawidi sekuruza kandi azima kuri iyo ngoma iteka ryose. Rero Yesu Kristo niwe twebwe dukomokamo ariko tubiheshejwe no kuvuka ubwa kabiri. Ni ukuvuga ngo uwo muryango wa Dawidi cyangwa se ayo masekuruza akomoka muri Dawidi. Aho ngaho ni itorero ry'umwami Yesu Kristo rikomoka binyuze ariko mu mukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Nuko nimutega amatwi ibyanditse aha ngaha mu gitabo kibyahishuwe igice cya 5:8 ugakomeza avuga ati amaze gufata icyo gitabo by'abizima 424 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga z'inzabya zizabuzuzuye imibavu ariyo masengesho y'abera.
nuko baririmba indirimbo nshya bati ni wowe ukwiriye gufata igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana bo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi tuzima mu isi. Rero mwiyumviye abahinduwe abami ndetse n'abatambyi kandi bakazima hano mu isi n'abacunguwe n'amaraso Yesu Kristo umucunguzi wacu. Ndetse no mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 20 murongo wa 4 ukageza kuri 6 aravuga ati mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo, barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Uwo ni wo muzuko wa mbere, abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, arahirwa kandi n'uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nawe iyo myaka 1000. Rero aha twiyumviye ibyo Kristo azaba arimo akora, arimo arubaka inzu, kandi iyo ni inzu y'Imana, urusengero rwo mu mwuka rw'Imana, itorero ry'Umwami Yesu Kristo. Kandi abo bose ni abami n'abatambyi, abo ni abaragwa b'Imana ndetse bakaba baraganwa n'umukundwa wacu Umwami Yesu Kristo. Rero ibyo Kristo abereye umuragwa byose, abo bose nabo abacunguwe n'amaraso ya Kristo nabo barabiragwa, babiraganwa nawe. Rero kubera ko Kristo ari umuragwa w'intebe ya cyami ya Dawidi, natwe turabaraganwa nawe. Niyo mpamvu rero tuzimana ingoma na Kristo turi hano mu isi muri icyo gihe cy'ingoma y'imyaka 1000. Ndetse ibintu byose bifitanye isano n'ubwami bw'aha mu isi kubw'ineza y'abantu bazaba batuye hano mu isi, ibyo bintu byose bizabihari, bizaba bitegetswe biyobowe na Kristo n'abana be, bizaba biyobowe na Kristo n'itorero rye. Mwumvise rero yuko turi abami ndetse tukaba n'abatambyi, ni ukuvuga ngo duhagarariye ibirebana na politike byose. Ibi byose bizaba biri munsi y'ubutware, munsi y'ububasha, ndetse biyobowe bitegetswe na Kristo afatikanyije n'itorero rye. Mu magambo yumvikana ni Kristo ndetse natwe. Ariko kubera yuko twahinduwe n'abatambyi ndetse n'ibindi bintu byose birebana n'iby'iyobokamana nabyo bizaba bitegetswe biyobowe na Kristo ariko afatikanyije n'itorero rye, nuvuga ngo Kristo afatanyije natwe. Kandi isi yose izuzurwa n'ubumenyi bwo kumenya icyubahiro cy'Uwiteka nk'uko amazi asendera inyanja. Rero uko guhishurirwa ni uguhishurirwa abacunguwe n'amaraso ya Kristo bazaba bafite ku munsi w'imperuka, bazaba bafite uko guhishurirwa kurebana no kuza kwa kabiri kwa Kristo. Uko guhishurirwa kose kurebana no kuza kwa kabiri kwa Kristo kuzamenyeshwa abaturage bose bazaba batuye mu ngoma y'imyaka 1000. Nka kwa kundi guhishurirwa kose ko kuza kwa mbere kwa Kristo kwakomeje kumenyekanishwa muri iyi myaka 1000 yose imaze gutambuka, ariyo yatambutse tubaze tuvuye kuri Kristo kugeza none. Rero tubashije kwiyumvira impamvu itumye aza muri kino gihe cyerezo yanshinga Jambo wahoranye n'Imana kandi akaba ari nawe Imana iteka ryose azahora ariwe Mana. Uyu ni yanshinga uje ugaragara nk'uko byanditswe mu byashuye igice cya 19 umuntu ujahetswe n'ifarashi yera muri kino gihe cyerezo. Ni ukubera yuko ikimuzanye aje gusohoza umurimo wo kwisubiza ibye byose, kandi muri uyu murimo wo kwisubiza ibye byose abamaze gupfira muri Kristo azabazura bari mu mibiri y'iteka ryose, natwe bariho turi bazima
tuzahera ko duhindurwe. Rero ubu bwiru burebana no kuza, ubwiru burebana no kuza kwa mareka w'isezerano mu myaka imbere bimaze gutambuka. Yari mareka w'isezerano, mareka w'Uwiteka, yaje yambaye umubiri wa kimuntu n'umubiri w'umuntu, wa wundi waremewe mu nda y'umwari Mariya. Aho ngaho muri we Imana yaremye akaremangingo kiyungikanya n'akandi, kiyungikanya n'akandi, bityo biragenda bikora umubiri wa Yesu. Rero icyari gikenewe, hari hakenewe umubiri, umubiri ariko waremwe n'Imana, kubera yuko indi mibiri yose yavukiraga hano mu isi yavukaga yaramaze kononwa, kwanduzwa n'icyaha, kandi amaraso y'amatungo yatambirwaga Imana ntabwo ayo maraso y'amatungo yakuragaho ibyaha, ahubwo yarabitwikiraga. Nuko rero umwuzuro w'ubumana ari wo mwuzuro, umwuzuro w'ubumana ntabwo washoboraga kwigaragariza mu muntu uwo ari we wese. Mareka w'isezerano rero ntiyashoboraga kwambara umubiri mu mwuzuro we mu muntu, mu kiremwa muntu runaka, kubera ko abantu bose bari barandujwe n'icyaha, kabone n'ubwo batambiraga Imana ibitambo by'ibyaha byabo, ariko amaraso y'ibyo bitambo yatwikiraga icyaha, ariko ibyaha byabaga bigihari, ariko bikaba bitwikirwa Imana itabibona. Reba rero, niba muri icyo gihe amaraso y'amatungo runaka yara, nk'iyo amaraso y'amatungo y'icyo gihe aza kubasha gukuraho icyaha, rero marayika w'isezerano aba yaraje icyo gihe akinjira mu muntu runaka, ariko umuntu washoboraga kuba ataracumuye, ahubwo akaba yejejwe neza neza nta cyaha afite, uwo muntu akaba ibyaha bye bidatwikiriye, ahubwo byejejwe bidahari, yakuweho ibyaha byose kandi byakuweho n'amaraso y'igitambo runaka. Ariko kubera ko nta muntu n'umwe wigeze ugaragara meza atyo, icyatumye nicyo cyatumye hakenerwa ukuremwa k'umubiri runaka washoboraga guturwamo no kugaragarizwamo marayika w'isezerano, marayika w'Uwiteka. Uko niko byagenze, Imana yiremeye umubiri mu nda y'umwari Mariya, nuko avukira i Betelehemu y'Uyudaya, hanyuma nuko aba ari wo mubiri Imana yigaragarijemo mu mwuzuro wayo. Byari ukwigaragaza k'umwuzuro w'ubumana mu mubiri w'umuntu, Jambo wambaye umubiri, kugaragazwa ko mareka w'isezerano, mareka w'Uwiteka, wahoranye n'Imana kandi akaba ari we wari Imana, yari yigaragaje noneho ari mu mubiri w'umuntu, yambaye umubiri wa kimuntu, umubiri w'umuntu, kugira ngo asoze igikorwa cy'ubucunguzi ku musaraba i Karuvari. Rero mu gihe cy'igitambo cya Kristo, ibyaha by'abari baragiye ariko baratambye ibitambo by'amatungo babitambira Imana, ibyaha byabo hanyuma byaje gukurwa mu gihe cy'igitambo cya Kristo, bikurwa n'amaraso ya Kristo. Niyo mpamvu babashije kuzukana na Kristo igihe yazukaga. Rero guhera ku munsi wa Pentekote tugakomeza, Imana yakomeje kurema irindi shyanga rishya, kandi abo bose babiheshejwe no kwizera Kristo nk'umucunguzi wabo, ibyaha byabo kandi bikerezwa amaraso ya Kristo, kandi bakakira n'umwuka we wera, abo bose bahera ko bagatsindishirizwa, bagasigara nk'aho batigeze bacumura na gato. Rero Imana noneho ihera ko ikabigaragariza mu mwuzuro wayo wose, mu gihe iba yaragennye koko kubisohoza, ikabigaragariza iri muri umwe wundi nawe mu bacungwe n'amaraso ya Kristo. Nuko bityo Imana ikabasha gusohoza isezerano ryose yasezeranije ishyanga ryayo. Rero muri kino gihe cy'iherezo nibwo dutahura uburyo marayika w'Uwiteka, marayika w'isezerano, ari nawe Imana ubwayo iri mu mubiri wayo wa Teofaniya, nka kwa kundi Imana yagiye yigaragaza inyuze muri ba mesaje batandukanye ba buri gisekuru, Pawulo ndetse n'abandi ba mesaje batandukanye, na Reverend William Branham niwe wabaye intumwa mesaje wa karindwi. Muri abo bose rero ni umwuka wera wabigaragarijemo marayika w'isezerano, ariko nta n'umwe yigeze yigaragarizamo mu mwuzuro we wose. Rero niyo mpamvu tubona uburyo abo bose yagiye bavugiramo, ariko arimo avugisha ubwoko bwe muri iki gihe cy'ubuntu.
Kuri uyu munsi wa nyuma rero, imbere mu gisekuru cy'ibere ikomeza imfuruka, marayika w'isezerano, marayika w'Uwiteka, ari nawe Yesu Kristo ubwe, ariko ari mu mubiri we wa Teofaniya, nibwo noneho azaba arimo yigaragaza, ariko yigaragaza ari imbere muri marayika mesaje we. Ubwo nibwo azatumenyesha bino bintu byose bikwiriye kubaho vuba bidatinze. Rero ubwo nibwo marayika w'isezerano azaza kigaragariza mu mubiri w'umuntu imbere muri marayika mesaje we wo kuri uyu munsi wa nyuma, nka kwa kundi yagiye yigaragariza mu mibiri y'abantu muri ba marayika ba mesaje batandukanye b'ibihe birindwi bitandukanye by'itorero ry'abanyamahanga. Yagiye yigaragariza mu mugabane muto muto wa buri gisekuru, ariko kuri uyu munsi wa nyuma azaba arimo yigaragariza muri marayika mesaje we mu mugabane wasezeranijwe ujyanye no ku munsi wa nyuma. Nibwo azigaragaza noneho mu mwuzuro wose, ariko ibyo bizatangira mu buryo buzagenda bukura bwaguka. Rero Yesu Kristo namara gukoresha marayika mesaje we, akamukoresha mu gusohoza gahunda yose yateganyije muri kino gihe cy'iherezo, kandi akaba yamaze guhamagara no gukusanyiriza hamwe intore zose z'Imana, icyo Yesu Kristo azamukorera azahera ko aho ububasha nk'ubwe marayika mesaje we amwadobute, Yesu Kristo amwigaragazemo mu mwuka wera mu mwuzuro we wose. Aho rero azaba arimo avugira muri marayika mesaje we mu mwuzuro we wose, bityo azaba arimo akora ibintu byose mbere byagaragariye muri Yesu, ndetse byanerekaniwe no mu bahanuzi batandukanye mu buryo bw'urugero. Ariko ibyo byose bikaba ari ibintu byarangiye, ubu byarabaye amateka. Kandi ibyo byose uyu munsi akaba ari ishusho n'urugero bigaragaza iby'Imana izakora, bigakorwa na marayika w'isezerano muri kino gihe cy'iherezo. Nanone kandi urugero twagiye turwerekerwa muri marayika mesaje utandukanye, ndetse no muri Revera William Branham muri we yatwerekeyemo urugero rusa nkaho rwagutse rwisumbuyeho ku birebana n'ibizaba birimo bibera mu bukozi bwa marayika w'isezerano, wa wundi witwa ya nshinga y'Imana mu mubiri w'umuntu imbere muri marayika mesaje we. Yatweretse urugero muri Revera William Branham. Rero uko niko we yateguye inzira y'ibyo marayika w'isezerano, marayika w'Uwiteka azakora, jambo akazabisoza byose mu kwigaragaza kwe kwa nyuma ari imbere muri marayika mesaje we. Rero marayika w'umwami Yesu Kristo ntago ariwe mwami Yesu Kristo we gusa, n'umuntu nawe wacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo, kandi nawe azaba hari ari muzima muri kino gihe cy'iherezo ari imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo, kandi nawe azaba ari we gikoresho cya Yesu Kristo, uwo Kristo azakoresha kugira ngo avugire muri marayika wabwira itorero rye abamenyesha ibintu bikwiye kuba vuba bidatinze, bityo ahamagara akusanyiriza hamwe intore ze zose muri kino gihe cy'iherezo. Rero binyuze muri uyu marayika intumwa y'imesaje we Kristo azaba arimo asohoza bityo ibyo yasezeranije byose, kuko yaravuze ati zamukuze hano mwereke ibintu bikwiriye kubaho hanyuma y'ibyo. Rero biciye muri uyu marayika mesaje we uwatumye, nibwo bino byose azabimenyekanisha. Kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho. Ibyo ni ibintu bikwiriye kubaho kandi vuba, nuvuga ngo nibigomba kubaho kandi vuba. Rero mwumvise uburyo binyuze muri marayika mesaje uwo Kristo azaba arimo mu mwuka wera, azaba arimo amwigaragarizamo ari mu muntu. Ariko iteka ryose abo yagiye akoresha umuntu kugira ngo amwigaragarizemo kandi avuga ari we avugiramo abwira ishyanga rye. Iyo niyo gahunda y'Imana, kuko nta na kimwe Uwiteka Yehova azakora atabanje gufata amabanga ye ngo ayahishurire imbata ze abagaragu be b'abahanuzi. Iteka ryose aba afite umuntu akoreramo akamwigaragarizamo. Rero guhishurirwa kw'Imana, guhishurirwa kurebana n'uyu jambo marayika w'isezerano, marayika w'Uwiteka Yesu Kristo mwuka wera ari muri marayika mesaje we, ubu bwiru n'ubwiru buzanywe bufitwe n'uyu marayika w'umwami Yesu Kristo aje afite guhishurirwa kwa Yesu Kristo. Kandi
Yesu Kristo azaba arimo yihishura ariko anyuze muri marayika mesaje we muri kino gihe cy'iherezo. Nuko rero uguhishurwa kwa buno bwiru ariko guhishurirwa kubwira uburebana na jambo ubwo azabaje kuri uyu munsi w'imperuka aje agendera ku ifarashi yera nk'urubura. Ubu bwiru ni ubwiru bwo kuza kwa marayika w'isezerano arimo yigaragaza ari mu mubiri w'umuntu imbere muri marayika mesaje we. Ariko mwongere mwibuke yuko uyu marayika mesaje we ntabwo ari we mwami Yesu Kristo, we gusa ni igikoresho Yesu Kristo arimo akoresha muri kino gihe cy'iherezo. Rero nyuma yaho nitumara guhamagarwa kandi twese tugakusanyirizwa hamwe kandi hamaze kuzura umubare w'intore zose z'Imana ariwo umubare w'abagize itorero rya Yesu Kristo, nyuma yaho bapfire muri Kristo bazazuka bari mu mibiri iteka ryose, maze natwe abariho turi bazima tuzahindurwa. Uko niko twese hamwe tuzaba twamaze gushyika mu wundi mubiri mushya, maze haere ko atangire kwigaragaza k'umwuzuro w'umwuka wera, ariko kwigaragaza kw'Imana mu mwuzuro yigaragariza muri marayika w'Umwami Yesu Kristo. Mu yandi magambo, azaba ari imbere mu mubiri wibanga w'Umwami Yesu Kristo, ariko arimo akorera muri buno bukozi buzaba burimo busohozwa na Kristo marayika w'isezerano ari hagati mu itorero rye. Rero ubu nibwo bwira uburebana n'uyu munsi wa nyuma. Ubu ni ubwira buzahishurirwa itorero ry'Umwami Yesu Kristo, kandi ubu bwira bukabahesha kwizera guhishurirwa, kubahesha guhindurwa, ndetse no kujyanwa mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Ubu nibwo bwiru rero buzahabwa, cyangwa se ubu nibwo bwiru itorero rihabwa muri kino gihe cy'iherezo bakabihishurirwa. Aba bose nibo bazahindurwa bakanazamurwa. Bakeneye mbere na mbere kuba bafite guhishurirwa k'ubwiru burebana no kuza kwa jambo, umuntu ujetswe n'ifarashi yera igaragara mu byahishuye igice cya 19. Kandi intego zo kuza kwa kabiri kwa Kristo yavuze yuko ibyo bizaba ari ukuza kwa jambo ya nshinga y'Imana, ijambo ryamaze kwambara umubiri mu muntu. Ntimwumvise uburyo byoroshye ubu bwira uburebana na jambo wahoranye n'Imana kandi akaba ari nawe Mana. Byari byoroshye mu myaka 2000 yatambutse muri kwa kuza kwe kandi arimo yigaragaza ari mu mubiri w'umuntu yatuye muri wa musore wakoraga umwuga w'ubwubatsi yitwa Yesu. Rero no muri kino gihe cy'iherezo bizaba biciye bugufi byoroheje kuza kwa marayika w'isezerano jambo marayika w'Uwiteka arimo yigaragaza ari muri marayika mesaje we kuri uyu munsi wa nyuma. Niyo mpamvu Yohana umwigishwa yashatse kumuramya ariko marayika amubwira ngo ntabikore, ahubwo Imana bari yaramye. Marayika wa Yesu Kristo ntago ari we mwami Yesu Kristo, kabone nubwo binyuze muri marayika we jambo marayika w'isezerano Yesu Kristo mwuka wera azaba arimo yigaragariza imbere muri marayika mesaje we mu mubiri we wa kimuntu. Ntimwumvise uburyo byose byoroshye se? Rero iteka ryose byose bigenda bitangira uburyo bworoshye buciye bugufi, nuko nyuma yaho bikagenda binyura mu bihembwe bigiye bitandukanye kugeza muri cya gihe ubwo Yesu Kristo azaha adoption marayika mesaje we akamuhindura akamuha ububasha nk'ubwe. Mu yandi magambo aherekwa akurikiraho na adoption guhindurwa no guhabwa ububasha kw'abana bose abahungu n'abakobwa b'Imana muri kino gihe cy'iherezo, yaba bagiye ndetse natwe turiho turi bazima. Rero twarimo twiyumvira ubwiru bwa jambo wahoranye n'Imana kandi akaba ari nawe Imana. Uyu niwe waje kwambara umubiri mu myaka 2000 itambutse muri Yesu w'i Nazareti. Rero no muri kino gihe cy'iherezo azambara umubiri yigaragarize mu mubiri w'umuntu imbere muri marayika mesaje we. Ubwo nibwo bwira uburebana no kuza kwa jambo aje kuri uyu munsi wa nyuma. Twese rero nitumara kugera mu mubiri mushya twahinduwe, nibwo tuzahera ko tubona umukundwa wacu umwami Yesu Kristo ari mu mubiri we wamaze guhabwa ubwiza. Ni kubera ko natwe tuzaba dufite umubiri wamaze guhabwa ubwiza, ariko mbere yaho tuzabona kuza kwa jambo yambaye umubiri wa kimuntu arimo amwigaragarizamo imbere muri marayika mesaje we. Tuzibonera kwigaragaza kwa Yesu Kristo marayika w'isezerano ari imbere muri marayika mesaje we,
arimo ahamagara kusanyiriza hamwe intore ze kandi arimo avuza iyo mpanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ariryo jwi rya Kristo, arimo avugisha ishyanga ry'itorero rye muri kino gihe cyerezo, kandi arimo abahamagara bakusanyiriza hamwe, arimo anabategurira guhindurwa ndetse no kuzamurwa, ni ukuvuga ngo bazamurwa bajya mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Byari ihirwe rikomeye cyane kuri jyewe kuba nari kumwe namwe, mbahamiriza buno buhamya burebana ubwiru burebana na Jambo wahoranye n'Imana, kandi akaba ari nawe Mana. Yahoranye n'Imana, yari Imana, kandi akomeza no kuba ariwe Mana. Ni ukubera ko ari marayika w'isezerano, marayika w'Uwiteka. Icyampa imigisha Yesu Kristo marayika w'isezerano ariwe Jambo yanshinga y'Imana, imigisha ye yose ikabana namwe mwese, kandi iyo migisha ikambaho nanjye ubwanjye. Ndetse vuba bidatinze icyama kuzura umubare w'intore zose z'Imana, vuba bidatinze twese duhere ko duhindurwe ndetse tunajyanwe mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu ijuru, mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Ni byiza twarimo twumva buno bwiru bwa Jambo wahoranye n'Imana, kandi akaba ari nawe Imana. Uyu niwe waremye amajuru yose n'isi, yari Yesu Kristo akiri mu mubiri wa Teofania. Uyu hanyuma yaje guhinduka umuntu atura hagati mu Baheburayo. Rero ku munsi wa nyuma Yesu Kristo ari mu mubiri wa Teofania, nanone azaza ajye mu itorero rye yigaragariza imbere mu itorero rye. Aho niho azaba arimo yigaragariza imbere muri marayika mesaje we, ariko arimo atumenyesha ibi bintu byose bikwiriye kubaho vuba. Nyuma yaho azabona guha adopsiyo marayika mesaje we amuhindura muho ububasha nk'ubwe. Rero uwo namara guhindurwa, namara kuba adopte, uhereye icyo gihe ugakomeza, tuzaba dusigaranye gusa iminsi iri hagati ya 30 na 40 byibuze. Icyo kizaba ari igihe kigufi, ariko icyo gihe muri ako gahe kagufiya Imana izanyeganyeza isi yose. Ni byiza, reka ibyo byo tubiceceke tubigarukiriza aho ngaho, turindire mu gihe harimo hagenda huzura umubare w'intore zose z'Imana. Nyuma yaho nibwo tuzibonera adopsiyo, uguhindurwa no kugaragazwa ko abana b'Imana bahawe ubasha nk'ubwayo, ari byo Kristo azabanza gukorera marayika we. Nyuma yaho akabona no kubisohoreza intore zose zizaba ziriho ari bazima muri kino gihe, nk'uko azabikorera intore zo mu bihe byatambutse bazazukora mu biri iteka ryose. Icyampa Imana ikamugisha kandi Imana ibarinde mwese.